iyo umuntu agiye kugura imodoka hari iby'ibanze abanze gusuzuma. Mu bigaragara harimo moteri, suspension, feri, amapine, ariko hari n'ikindi gice cya boîte vitesse, nubwo kitagaragara umuntu aracyumva mu gihe ari gukora circulation. Tubahaye ikaze kuri YouTube channel ya Automated Solution. Hello everyone, welcome to AMATEGEKO Group YouTube channel. Turabasuhuje kandi tubahaye ikaze kuri YouTube channel ya AMATEGEKO Group. Amazina nitwa Clément, aba ni marketing manager muri AMATEGEKO. AMATEGEKO ni company ibumbatiye hamwe ubuzima bwa mechanical engineering, especially motor vehicle mechanics technology, ubukanishi bw'ibinyabiziga. Muri AMATEGEKO dutanga serivisi zitandukanye zirimo inspection, maintenance, service and repair. Aha hagiye hariho amalink atandukanye mushobora gukirikaho mukabona amavideo ndetse n'amaplaylist. Menya imiterere y'imodoka mbere yo kuyigura. Ine episode ya kabiri ni imodoka yundaye. Iteye ite, ikorite, esigeze ku giciro cyangahe. Nucikwe n'iyi video ni kuri YouTube channel ya AMATEGEKO. N'ahandi byiza nk'ibi wabisanga no gukora subscribe ubundi ukabona amakuru yose agendanye n'imodoka. Iyo umuntu agiye kugura imodoka hari iby'ibanze abanze gusuzuma. Mu bigaragara harimo moteri, suspension, feri, amapine, ariko hari n'ikindi gice cya boîte vitesse, nubwo kitagaragara umuntu aracyumva mu gihe ari gukora circulation. Muri inspection dufasha abatugana kumenya niba ikinyabiziga cyabo gihagaze neza mu buzima natire bw'imodoka. Aha turafasha amakampani afite imodoka zigurishwa cyangwa se afite imodoka zikodeshwa kugira ngo bamenye niba imodoka bagiye kugurisha ari imodoka koko ifite ubuzima butazatuma wayiguze ayibagarurira mu gihe bahanye garanti. Nanone kandi mu bantu bazikodesha tubafasha kugira ngo bamenye imodoka batanze uko bayitanze ndetse niba inabagarukiye itangiritse kuko baba bayitanze ari nzima. Muri partie ya maintenance ni ukwita ku modoka zanyu, yaba mu buryo bugaragara inyuma cyangwa se no mu buryo interne mwebwe mutabona, ariko burinda imodoka yanyu kuba yakwangirika cyangwa se kuba imodoka yanyu yabakorera igihe gito kirenze icyo mwateganyaga. Muri partie ya service dutanga service zitandukanye. Service ya mbere dutanga ni service yo gukora amapine. Mu gihe ipine yawe yangiritse, yatobotse cyangwa se niba ijante wayigongesheje borodire ikangirika, tugufasha kuyikorera reparasiyo.
aho kugira ngo ujye kugura amajanta ne cyangwa se ujye kuba wagura indi janta ihenze tubigukorera ku giciro gitoya. Ku bijyanye n'amapine n'ibipine yawe yatobotse nayo turayirepara ikongera igasubira mu buzima bwayo. Indi service dutanga muri automatic solution ku bantu bagira contact imwe tubafasha kubona contact ya kabiri ya security. Mu gihe ya contact yibwe yatakaye cyangwa yangiritse bizagufasha nuba ufite iyi contact ya security nube watakaza amafaranga menshi cyangwa se nanone nube waparika imodoka yawe ngo ubure uko uyitwara kubera ikibazo cya contact. Tugufasha rero kubona duplicate ya kabiri kugira ngo ubone umutekano w'ikinyabiziga cyawe. Icya gatatu muri service dutanga dushyiramo air conditioning mu modoka, dushyiramo gaze, tukanasuzuma niba air conditioning yawe igikora neza, niba harimo ikibazo tukagikosora, hanyuma nawe ukagenda muri temperature wifuza cyangwa se muri temperature ushaka bitewe n'igihe ubukonje cyangwa ubushyuhe bw'isi buhagazemo. Indi service muri service dutanga nuko dufasha abantu gukora mekanike mu buryo buri professional, mu buryo bw'umunyabumwuga. Indi service dutanga muri automatic solution dufasha abantu kubona mitasiyo biboroheye. Niba uguze imodoka, niba ugiye kugurisha imodoka, ukaba ukeneye gukora mitasiyo mu gihe gitoya, tugufasha kubona attestation d'assurance cyangwa se vehicle insurance certificates muri assurance zose zikoreshwa mu Rwanda, tukakudekararira, hanyuma wowe icyo ukora ni ukuzajya kureba plaque yawe wujuje ibisabwa byose. Indi service dufashamo abantu niba ukeneye ko umenya amategeko y'umuhanda no gutwara imodoka, ibyo nabyo dufata training ziri online kugira ngo abantu barusheho kwaguka mu bitekerezo ndetse barusheho no kumenya buri munsi amategeko y'umuhanda no gutwara imodoka, kandi bibafashe kuba bakwirinda kugwa mu makosa amwe n'amwe ndetse no kuba bamenya gutwara neza imodoka mu buryo bw'ubunyamwuga. Ibyo rero tubikora kuri kategori zose duhereye kuri moto tukageza kuri kategori F ariyo kategori ya nyuma yo gutwara amamashini. Tubahaye ikaze muri automatic solution, turatekereza ko bizabagirira umumaro kandi bikabafasha mu buryo ubwo aribwo bwose. Automatic solution duherereye mu mujyi wa Kigali, ni mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gatenga. Ugeze ku murenge wa Gatenga utereza amaso gato imbere yawe uhita ubona icyapa cya automatic solution nao, hanyuma mukeneye ibisobanuro byimbitse mwakwifashisha adresse zacu ziri kuri end screen ya video cyangwa se mukajya muri about iyi YouTube channel murasanga email, mwasanga n'amatelefone, mushobora kuduhamagara, mushobora kutwandikira ndetse mushobora no gukoresha uburyo bundi bwa message, nabyo ntacyo biba bitwaye. Tubahaye ikaze kuri YouTube channel ya automatic solution. Thank you.
kuryama. Yeah.